barabeshyera ngo harashyuha barabeshyera ngo harashyuha barabeshyera ngo nta mvura ihagwa ngo nta mugezi nta n'amariba habangwa amazi yaho rwose ahora ari ingume amazi yaho rwose ahora ari ingume Arewe askiwe wose yandira kuguna kwa ejomuntu bayishyize he asuye imyaka 5 irangiye urabona box yabikira aske wose box yanjye kwimaze imyaka 15 sinesigera se goko ese papa ubona akambara box imikira ka mu maguru ayewe wose ko ngeri imibira kitene wose muto umvare je ufata amafaranga 200 hariya uje kwidodesha kandi bakiyeme kiraka kikoboye Yesu bomba kiba kimeze cyana byiki giye gusa una umva sihindukira hano mu kanya gato tugaruka hanga kumva nese ndaza batayidoze ngendirwa nabonoje umva ugende wabonoje ehote se yimva mu maso ni arasaza ubundi cyana byishije byo byabaye hirukanga mu minota nga uburotegeza hanga leta muvunira mu mafuro Akenge nanje ngudondere agashati ko mu gitenge. Wowe. Shanje no kugabanya agapana hano mu maguru kana gasubiramo gusanze. Wowe. Ngiye n'abakobwa ngo nterere n'ikiraka nyine sister. Wase tugufasha iki? Nta kibazo wahera kuri aba ngaka kuko ngiye nta nubwo nihuta. Nyine warujiye kuba umuntu yagufasha iki? Nyine ndatinyuka muremo box yacitse hagati y'amaguru muri aba bantu. Sindo barancangahira. Oya bakorere nibo baje mbere. Bakorere ntacyo bitwaye. Abanga baje gukoresha ibikomeza n'abaro imbanza. Ngiye nta karaka ni ibintu byoroshye ni biri toto rwose babanza. Abasaza rwose box nagarange niyo papa. Ibyo se ninde uri kubaje?